dore nk'umusaza ungana kuri we kugira ngo niwe shehe wavugaga hasi uburyo bakangurirwaga gukora ibikorwa ndetse n'uburyo bacinzwemo amatwara arabigaragaza neza yuko mu by'ukuri nta n'ukwiyahura uretse no kwica n'abantu no guhunganya umutekano bwabo n'ukwiyahura. Mwari mufite gahunda yo guturitsa ikihe gisasu cyo mu buhe bwoko kugiturikiriza he? Nitwa Niyonshuti Ismail. Kwicuza ndicuza kubyo nari ngiye gukora kuko sibyo. Ntago idini ya Islam idushishikariza kwica abandi. Icyo nigayaho nuko ntago nabashije gukoresha umutima nama wanjye. Iyo nkoresha kare ntago nari kujya muri ibi ngibi. Naho igihembo cyo ntacyo. Mwari mufite gahunda yo guturitsa ikihe gisasu cyo mu buhe bwoko kugiturikiriza he? Ubwoko nanjye simbuzi nkuko mwabibonye hariya. Nibiriya nyine twabibonye ko twindi dusanzwe tubizi. Wabizanye yari umunyakenya bari bohereje aza bifite. Noneho aho twari twahisemo ni mu mujyi na Nyabugogo. Kuri City Tower yo mu mujyi na hariya kuri SP kuri ariya marembo y'imodoka ziva mu majyepfo. Ugire inama ki abandi bagenzi b'urubyiruko bashaka kuvuga bati natwe wenda hakazamo n'akantu k'idini nubwo? Inama ya mbere nabagira mbere yo kugira icyo bakora banze bagisha inama umutima kuko umutima wawe nta kintu ujya gukoretse kubanza kukuburira. Icya kabiri ni bige idini yabo neza, ntago idini yacu dutegeka kwica cyangwa se kugira nabi. Icya gatatu nibabona umuntu wari we wese ubashishikariza ibi bintu cyangwa se ubibaganirizaho bajye bamuvuga hakiri kare bataragera mu mazi abiri. Ubusanzwe ukora iki Ismail? Njye ndi umucuruzi. Impamvu yo guturikiriza igisasu ni impamvu nyine bo bari batubwiye yuko ari ukugira ngo u Rwanda rumenye ko nabo bahari kuko u Rwanda rwagiye mu gutera abavandimwe babo muri Mozambique. Nicyo cyakigambiriye. Mwasangiye byari ibi bikorwa? Sinakwibuka neza itariki ariko urumva hari kuwa kabiri kandi hari haciyemo nk'icyumweru. Umunyakenya uvuga yagira abategura uhereye kuwa kabiri ku itariki 31 dufatwa ni icyumweru kimwe uko mbyibuka neza. Usibye mwe mwatawe muri yombi murakeka uyu munyakenya nta bandi bantu yaba arimo gukorana nabo mu bindi bice? Sinabimenya ko n'ubwa mbere nari mubonye sindongera no kumubona. Badufatanye nawe turi kumwe mu nzu aho twari turi ariko twereka bino bintu. Tubwire muhura bwa mbere hari byari mutangiriye gahunda? Nakubwiye ko haciye icyumweru haciyemo icyumweru hagati ya 31 nawe hagera. Akoze. Koko twari twabahamagaye kugira ngo tubereke abantu 13 bafashwe bategura umugambi wo gukora ibikorwa by'iterabwoba mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Abo bantu rero bakaba barafashwe mu matariki atandukanye y'uku kwezi kandi iperereza rikaba ryaragaragaje yuko bakorana n'umutwe witwa ADF, Allied Democratic Forces, ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru. Uwo mutwe nawo bivugwa yuko ufitanye amasano n'undi mutwe wita ISS. Ikindi nuko nkuko mwabibonye bafatanywe ibikoresho benda gukoresha. Nkuko mwabibonye hariya harimo imisimari, harimo ibindi bintu biturika, harimo amatelefone benda gukoresha. Bikaba bigaragara yuko mu by'ukuri ari igikorwa bari bateguye ariko kikaburizwamo na polisi. Ikindi twavuga nuko nanone ku bufatanye n'izi nzego zindi z'umutekano twakoranye nuko aba bantu bagiye bafatwa ubu bakaba bagomba kugira ngo nyine bakurikiranwe. Iki nuko dushimira abaturarwanda batandukanye batanze amakuru cyangwa se bashoboye gutanga amakuru yahuzwaga nayo twari dufite kubera ko n'ubundi mu nshingano dufite no gukurikirana ibikorwa byose byahunganira umutekano. Tukaba rero tubashimira mu by'ukuri uruhare bagize. Amakese nk'aya ngaya yaherukaga kuboneka yarangaye mu myaka ishize? Ishinga ntabwo ari amakesi yarangiye. Ni iki ngiki cy'aba bantu bafashwe n'abandi bashobora kuzabitinyuka
gushaka kubikora, ariko twavuga yuko polisi izakomeza gushaka amakuru, kurwanya no kuburizamo ibikorwa nk'ibyo byose byahungabanya umutekano w'Abanyarwanda. Ntabwo rero twagira ngo tuvuge yuko tuzareba gusa ku byabaye cyangwa ibyahise. Ikibazo ni iki ngiki. Abaturage barasabwa iki mu gihe n'abavuga ko bari biyemerera iki gikorwa bavuga ko nta gihembo bari baremerewe cy'umugambi mubisha bari bagiye gukora? Abaturage barasabwa iki kugira ngo abaturage barasabwa gutanga amakuru, barasaba gutanga amakuru no kumva ibyo ari byo byose bijyanye n'icengezamatwara, rijyanye no kubahindura imyumvire no kuba bakora iterabwoba. Tubabwire yuko nta shingiro bifite gukora iterabwoba, ntabwo ryahabwa intebe aho ryaba hariho hose. Impamvu bakwitwaza iyo ari yo yose, numvaga basa nabo hari impamvu bavuga, impamvu washaka kwitwaza iyo ari yo yose nta shingiro ifite. Abaturage ntibagomba kubyemera, ababibwira ntibagomba kubyemera. Hari amavideo agaragara neza uburyo bakangurirwaga gukora ibikorwa ndetse n'uburyo bacinzwemo amatwara, arabigaragaza neza yuko mu by'ukuri nta n'ukwiyahura, uretse no kwica n'abantu no guhunganya umutekano ubwabo n'ukwiyahura. Abandi batubwiye ko ibikorwa bashaka gukora byari bisa nko kwihura kubera ingabo z'u Rwanda ziri muri Mozambique, byasaga nko kwihura. Ni iki mwabwira n'ubundi ingabo zacu ziracyariyo? Ni iki mwabwira abagifite gahunda nk'iyi n'ubundi yo kwihura? Twagira ngo tuvuge ko nta mpamvu iyo ari yo yose ishobora kuba yatuma ukora ibikorwa by'iterabwoba byo kwica abantu. Kabone niyo wavuga yuko ari imyemerere, kabone niyo wavuga yuko hari intambara muri Mozambique, kabone niyo wavuga yuko u Rwanda rwohereje abasirikare na polisi, nta mpamvu yabyo, nta shingiro bifite ko iterabwoba n'iterabwoba haba hano mu Rwanda, mu karere no ku isi hose. Nta mpamvu ifite yumvikana kubera ko abaturage bendaga kwica cyangwa se ibikorwa benda gukora, usanga mu by'ukuri byari byo kugira ngo nyine bunganye umutekano w'igihugu. Imbere yuko bafatwa hari abandi mutekereza mu gishakisha, abo mutekereza bari muri umugambi bose barafitwe n'abafashije. Icyo twavuga nuko polisi izakomeza gukurikirana, izakomeza gushaka amakuru, dukoranye n'inzego zindi z'umutekano dukorana, wo gushakisha abantu ari bose bafite imigambi nk'iyi, kubarwanya, kubafata kugira ngo badahungabanya umutekano. Ubitekereza ubu ngubu akwiye kuvuga ati jewe nanjye nandi muri gahunda, nyamuneka ndabiretse. Uwashaka kumubwira yuko agomba kubijyamo akwiye kubibona yuko nta mwanya bifite hano muri iki gihugu. Inzego tuzamufata. Sinzi icyo mwabaza kintu. Hari ahandi bari babashije guturitsa imbere yuko bafatwa bangana? Oya. Bahanwa n'iyi ngingo biteganyije. Reka tubanze tuvuge ibyo byaha ibyo ari byo. Twasha kugira ngo mubanze mutubwira abantu bakurikiranyweho iki, amakuru yo kubafata yavuye hehe, ese ubundi ibi byaha bakurikiranywe mu by'ukuri nk'ubugenzacyaha ni ibi? Amakuru ko twayamenye ku bufatanye n'abaturage n'inzego zishinzwe umutekano, amakuru yarakiriwe, abantu barakurikirwa ndetse bafatirwa mu cyuho bamwe, abandi nabo baza gufatwa mu bihe bitandukanye. Abafatiwe mu cyuho bafatanywe ibikoresho mubona aho bigishwaga uko bikoreshwa. Ubu rero bakaba bari gukorerwa dosiye, bakaba bakurikiranyweho ibyaha 7. Icyaha cya mbere gucura umugambi wo gukora icyaha, kuba mu mutwe w'iterabwoba, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, kugambana no gushishikariza abandi gukora ibikorwa by'iterabwoba, gukoresha binyuranyije n'amategeko, ikintu giturika cyangwa ikindi kintu gihumanya ahantu hakoreshwa n'abantu, gusenya inyubako cyangwa uburyo bwo gutwara abantu hagamijwe iterabwoba, gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo. Ibi byaha uko ari 7, igitoya muri byo gihanishwa imyaka 7, ikinini muri byo kigahanishwa imyaka 25. Ubwo rero baramutse babihamijwe n'urukiko bishingiye ku byaha bahamijwe, ubwo urukiko nirwo ruzagena ibyaha ibihano bazahabwa. Hanyuma mu kugenza ibi byaha mwasanze abantu barafite umugambi wo guturitsa he?
iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko bari bafite gahunda cyangwa umugambi wo guturitsa zimwe mu nyubako hano muri Kigali ndetse no gutega ibisasu ahantu hano mu mujyi wa Kigali hakunze guhurira abantu. Hanyuma rero kubw'amahirwe kubw'ubufatanye kubw'amakuru duhabwa n'abaturage dufatanye n'abaturage no kubw'ubushobozi bw'inzego zishinzwe umutekano ndetse n'inzego zishinzwe iperereza bafatirwa mu cyuho. Bafatiwe mu kahe karere? Bafatiwe mu turere dutandukanye, hari akarere mu mujyi wa Kigali, muri Kicukiro, hari Nyabihu na Rusizi. Abafite mu cyuho bafatiwe Kicukiro aho bari mu nzu bari kwigishwa uburyo bikoreshwa. Nk'ubugenzacyaha murabwira icyo abantu baba bateganya cyangwa se nabo bashobora kwijandika muri ibi bintu? Icyo tubabwira ni uko isomo bararibona, nta kintu bageraho nta n'icyo byabagezaho usibye kuba bibajyana bifite ingaruka ziteye ubwoba. Ingaruka mvuga izo gufungwa ndetse ntabwo babigeraho kuko inzego z'ubugenzacyaha n'umutekano ziri maso ndetse ku bufatanye n'abaturage nabo turabashimira cyane, ni umwanya mwiza wo kubashimira ku bw'ubufatanye bagaragaza mu gutanga amakuru bakomereza aho ngaho. Ikindi twavuga ni uko iperereza rikomeje kugira ngo turandure iyo mitwe y'iterabwoba. Uwicaye hariya wese ukeka ko ushobora kuba yazi umugambi, ukeka ko ashobora kubyinjiramo, icyo twamubwira ni uko yabivamo akitandukanya n'aba bantu hakiri kare. Mu iperereza ry'ibanze hari ubwo mwabonye yuko hari ababa bari mu Rwanda cyangwa hanze bagize uruhare kugira ngo abantu bakore ibyo bikorwa? Aba bantu n'ubundi bari bafatanyije, babaye trained abo bita ADF ikorera mu burasirazuba, ikorera muri Kongo muri Beni. Abo rero umugambi wabo wapfubye, ntabwo nubwo bagerageza n'ubundi bazafatwa. Ikiza nuko inama twajya nuko babivamo. Murakoze cyane.